imyaka 20 yuzuye neza muri uku kwezi uhereye ku itariki 20 z'ukwa gatatu mu 2023 ho bw'abanyamerika abo bari bafatanije byihari yabongereza batangizaga intambara kuri Iraq yategekwaga icyo gihe Saddam Hussein ni intambara byemejwe ko yatewe nuko Saddam Hussein uyu nguyu yarari bakora ibisasu kirembuze ngo yaragambiriye korekesha isi nta gihamya n'imwe yabyo yigeze igaragazwa iyo ni impamvu nyirarureshwa yahindu ahubwe imwe mu bimenyetso by'akagambane n'ikinyoma gihambaye ku mwanya wa mbere kitarabonerwa ikindi cyagisimbura ku mwanya wa mbere muri iki kinyejana cya 2021 mu bijyanye na politiki n'imibanire y'amahanga ntabwo ari intambara yatinze ariko yakomeje kurwanwa mu bitero shuma no mu buryo butandukanye byemezwa kwirangiye noneho Burundi ku mugaragaro ku itariki 18 ukuboza mu 2011 ibisasu kirembuze byagiye gushakwa iyo no gusengwa n'abayitangije bitabonetse ibyo byose biri no mu byatumye garukwaho cyane kugeza n'ubu ngubu abandi bakajya kure batabayitangije yaba hari inkiko mwese koko zitaye ku butabera atari politiki nsa ubu ngubu bakabaye baragijejwe mu rukiko wenda baranabifungiwe abakiri bazima bakiriho ni intambara yarangiye isengeye Iraq bikomeye kuva ubwo yatangizwaga kugeza n'uyu munsi nta butegetsi buhamye bugenzura igihugu cyose uko bikwiye burahashingwa nta jambo cyangwa ubuhangange bwihariye ubwari bwo bwose Iraq yagiye munsi yo hasi itakaza ijambo ryayo bikomeye kugeza n'ubu bahubwe barizwa mu kwaha kuwahoza ari umwanzi wayo mu bambere Iran bari banahangaje cyane mu bihe bya Saddam Hussein kubasha no kugenzura ahubwe imitungo y'iki gihugu ngo cyongere gutera imbere nabyo bisa n'ibitarashoboka kugeza ubu nabwo inyenyeri y'iki gihugu cya Iraq yarazimye no kuvuga ariko ijyana birarangira ibyo nibiheruka kubaho kuri iki gihugu mu bihe by'ubutegetsi bwa Saddam Hussein bwashyizweho iherezo n'iyo ntambara tugiye kugaruka ku bantu 15 bagize uruhare rwihariye muri iyi ntambara 15 ku mpande zombi abo ngabo amazina yabo icyo gihe yagarutsweho cyane mu gihe kinini muri iyi ntambara icyo gihe ni intambara kandi yakurikiranwaga hose mwese Saddam Hussein yari perezida w'igihangange nyabyo wanabarijwe mu zindi ntambara zeruye n'abanyamerika yavuze amagambo menshi mu bihe bye yembwirwa ruhame zahabu yabatari bake aho rero yaragiye gucakirana byeruye na leta z'unze ubumwe za Amerika nazo z'ubuhangange bukomeye kandi kuyoboye ubonde bwose mwese yari intambara byafatwaga icyo gihe nkigiye guhuza inkobe byireze sekurana isi na yitegiswa no kumva n'imitsi kwazo huko habaho imikino y'umupira w'amaguru ihuruza benshi nge ntarimo bajya kuyirebera aho bayibona neza kurusha handi n'amakuru nayo yakurikiranwaga na bose mwisi nta kindi bashakaga kureba muri ibyo bihe no kumva atari bijyanye n'amakuru yanyuma kuri iyi ntambara muri Iraq internet icyo gihe ntabwo yari yagakwirakwiye hose neza mu bihugu ngo n'abantu babe babona amakuru yako kanya nkuko biri ubu kwari kumva radio abandi bakicara imbere ya televiziyo nabyo bashakaga cyane kuko bari bagambiriye no kubyirebera noneho neza benshi bazengurukaga hose bamwe bavumba ayo makuru kuri za televiziyo buri wese azi neza ahagomba kugira ibyo yirebera kubyabiraga muri iyo ntambara muri Iraq ibyo byatumye buri munsi kuva intambara itangiye kugeza irangiye hari amazina ngene yagiye agarukwaho buri munsi kuko abo ngabo bari abantu bari bafite uruhare runini cyane muri iyo ntambara ni bande nyuma y'imyaka yose 20 ishize rero bari hehe byabagendekeye bite muri ibyo bihe nubwo intambara nyine yari icyago nk'uko bisanzwe nyamara buri wese muri aba 15 yari afite abafana be n'abataramukozwaga nk'uko nubundi habaho gufana amakipe n'abakinnyi 15 abo ngabo bamamaye cyane mu ntambara yo muri Iraq yatangijwe mu 2023 bari hehe abatarishwe bayiguyemo cyangwa se ngo bicwe n'izindi mpamvu barakora iki kandi se hari icyo bajya bayivugaho naye ibyo tugiye kugarukaho abo ni banda rikombere ya byose ni Saddam Hussein George W. Bush, Dick Cheney, Donald Rumsfeld, Condoleezza Rice, Paul Bremer, Colin Powell, Tony Blair, Hans Blix, Ali Hassan Al-Majid, alias Lushinik, Mohammed Said Al-Shahaf, alias Lukumik, Muqtada Al-Sadr, Nuri Al-Maliki, Ayatollah Al-Sistani, na Muntadhar Al-Zaidi. Na abunga wuku mhande zombi bagarutsweho cyane mu ntambara yo muri Iraq na nyuma yayo gato, na buri wese agira uruhare mu buryo bwihariye mu nshingano yari arimo. Saddam Hussein ntabwo ari ibanga birazwi tuzana bigarukaho vuba byihariye Iraq ni igihugu nawe yategetse kuva mu 1979 kugeza mu 2023 nawe mu gitugu gihambaye mu buryo bwihariye bwe yageze ku butegetsi no mu iterabwoba rihambaye nabwo ari mu bantu bake mwese bakoze kudeta yabo mu buryo bwihariye uko wengene kugenda agakango ari president wa Iraq ati dore ndabizi wura narwaye urashaje kandi nta kigenda cyawe rwose ibintu byarakuyobeye ejo mu gitondo cyakare uzahita utangaza ko ngusimbuye ku butegetsi n'utabikora ibyo ngibyo ubwo buzima bwawe bwose busigaye nzabuhindura inzozi mbi uzakanga kuziva mu busanga umugozi ugutegereje uhita umanikwamo Saddam Hussein yarimbuye benshi mu gihugu cye buri wese wagerageje kutavuga rumwe nawe kugeza no kuba mu muryango we bwite bahafiye cyane rwose barishwe
hanyuma kandi imibanire n'amahanga yagenze nabi cyane ashoze intambara ku bihugu baturanye kugeza atsezwe no mu Yesu kiyo mu kigobe yarwangwe kuva mu 1990 kugeza mu 1991 icyo gihe baramuretse nubwo yatsinzwe ntiyahirikwa ku butegetsi n'ubwo icyo gihe nabwo byashobokaga cyane rwose icyo gihe nawe yahise avana ingabo ze muri Kuwait birangirira aho ngaho hanyuma nibwo hongeye kwaduka iyi intambara rero tugarukaho yo mu 2003 iyo kuri we yamubanye injyana muntu mu gihe cy'ibyumweru bitatu gusa igisirikare cye cyose cyashimbagizwaga bidasanzwe cyari kimaze kujanjagurwa cyashyizwe hasi nta bushobozi na bagisigaranye bwo gukomeza kurwanya abanyamerika abongereza n'abandi bari bafatanyije muri iyo ntambara Saddam Hussein yaratsinzwe byeruye nta mpaka Saddam yarabizi neza ko nafatwa nta na kimwe kizamukiza umujinya w'abanyamerika bagombaga kumwirenza nta kabuza hagati yo kuraswa ndetse no kumanikwa mu mugozi yarazi neza ko kimwe muri ibyo ngibyo ari icyo ngicyo cyari kimutegereje agomba kwicwa yayabangiye ingatana we rero arahunga acingando munsi y'ubutaka abwikayo ikirere cya Iraq cyari cyuzuye bishobora gutata igihugu cyose bari bazi neza ko akigeze yambuka imipaka ngo have niyo maga nyenshi cyane zakozweho izamazuru y'uburari busumba ubundi santimetero kare y'imbwe ku yende y'ubutaka bwa Iraq baramuhiga uwo mwaka noneho ugiye kurangira abanyamerika bahise bamuvumbura baramucakiye ku itariki 13 z'ukwa 12 mu 2023 ubwanwa bwari bwarashokonkoye umusatsi nawo waramwereyeho bidasanzwe Saddam Hussein yari yarahindutse igicucu cy'uwo yahoze ari we benshi ntabwo babanje no kwemera ko ari we 14 سنه الله سبحانه وتعالى منكلك بالصوم والصلاه هو حطه بالنار من هو هو اللي حتى سيدي urubanza rwe rwarakururanye cyane mu mpaka ngenshi Saddam Hussein aho ngaho yahaga amasomo adasanzwe abacamanza bamuburanyaga yuko ibintu bikwiye kugenda nuko byakorwa habibutsa ko akiri president wa Iraq ko mucecekesha mu rukiko ntabwo byari byoroshye abacamanza abo yababazaga ahubwo abari bo ntuwabatumye ariko kandi nta na kimwe yigeze yicoza mu byo yashinjwaga byose hanyuma ya byose urubanza rwarapfundikiwe hahanishwa urupfu narwe tariki yo kurushyira mu bikorwa iragera ya 30 Ukuboza mu 2026 uwo munsi byagenze bite neza neza mu minota ya nyuma y'ubuzima bwa Saddam Hussein icyumba yagombaga kwicirwamo ni kimwe n'ubundi mu byahoze bikoreshwa n'inzego z'ubutasize aho niho zaranduriraga minzara abandi zikabavuna amavi mwiperereza ridasanzwe no guhatwa ibibazo hari abatari bacyaho ngaho baharasiwe bahavanwa ari imirambo ijyanwa mu buruhukiro imiryango yabo nayo yabaga yarababuriye irengero ikarangirwaho bajya kuvanwa kuri iyo nshuro mubari bahateraniye bose baje kumushungera bose bagomaga kwasohoka ari bazima noneho niwe wari ugiye kwasohorwa ari umurambo n'abanya Iraq gusa bari bahari nta munyamerika n'umwe wagaragaye muri icyo cyumba ntawe hageze byose byakozwe ariko kandi uko abo banyamerika n'ubundi bari babiteganije ariko ntibashaka kwihuza nabyo mu buryo bweruye mu gihe babashaga gukoresha bene wabo na Saddam Hussein ubwabo nabo bari barariye karungo biteguye kumubicira ibyo rero nta na kimwe byari bitwaye abanyamerika babikurikiraniraga hafi aho ngaho ndetse ahubwo hanze y'icyo cyumba hashyizwe na bya television binini cyane byanyuzwagaho babibona neza banaganira ahubwo na bamwe mu bari muri icyo cyumba Bagana mwafaka bakeri ari rubaye uyu nawe yarari muri icyo cyumba no munyapolitiki w'umunyayirak aho abaye umujyanama mukuru mu by'umutekano w'igihugu kuva mu 2005 kugeza mu 2009 niwe wambere aho ngaho muri icyo cyumba watangiye gushotora Saddam Hussein warugiye kwicwa ariko kandi ntabwo banamba Saddam yigeze agaragarana cyangwa se kuba yakwicuza uko ariko kose yari icecekeye yaracigatiye Korani yafashwe afite akayihambya mu biganza mu rubanza rwose kugeza kuri uwo munsi wa nyuma Alirubaye atinole se Saddam kuki utavuga ubu ngubu tubwiye iki ugiye ute nta no kwicuza na guto koko nibyo wakoze byose muri iki gihugu ugiye ute nta kintu bivuzeho Saddam Hussein atubuzima bwanje bwose nabaye mu rwanyi kugeza naka kanya narwanye intambara nta gatifu nkumira bagerageje kwigabiza Iraq bose uwahiseme nzira nk'iyo wese rero nta bwoba namba yakwigirira ubwe ni mwebwe mfite ubwoba ahubwo Ibiganiro by'ukomirota yanyu mu bwongo bwo byari bitangirijwe aho ngaho benshi nabo basaga n'abafite ibyo kubwira no kubaza Saddam Hussein mbere yuko yicirwa muri icyo cyumba bwana Sabi al-Askari we yahoze mu nteko ishinga amategeko ya Iraq aho ngaho nawe yari ahari abigarukaho ati Saddam Hussein yahise atera hejuru mu ijwi riranguruye cyane ariko risaraye ati Allahu Akbar umuryango mugari wa Islam uma uzatsinda uko byamera kose kandi Palestine ni y'Abarabu bamwe mu bari bashinzwe umutekano aho ngaho batangiye kumucecekesha no kumufunga umunwa batisigaho Saddam Hussein ibyawe byarangiye nabatubwo rero ubwo nibwo butwari mukeka ko muri kugaragariza aha ngaha
abanyayiraka bose bari muri icyo cyumba bari abayisilamu babashia mu gihe Saddam Hussein we yari umusuni bate isengesho ryabo na wasenga nkaryo ariko mu magambo atandukanye na yabo undi waraho ngaho utazwi neza wariwe ibyo ngibyo byaramukorogoshoye cyane na wacamba ayo masengesho hagati ati yari hejuru ati Saddam bwangu nibakwice tuve muri ibi ngibi jamu kuzimu nta kindi kigukwiye Saddam arabininyega atukuzimu ukuzimu se gusumba Iraq yobu ngubu kubaho umwe mu bari bashinzwe umutekano bakurikirana imaniko arije ko rigenda neza ati Saddam uri mu biki koko nkubwo ngubwo wowe wisha abantu waratumaze abasigaye wadusenya ubwonko na roho none ubwo nka uravuga iki koko Saddam nabati wibivanga sha nasenya abasahuzi n'abagerageje kwigabiza Iraq bose abo ngabo barimo abanyamerika n'abanyayirani n'abanzi banyu rarwanye no gusenya kugeza ubu ngubwo di impaka zabaye zose ariko noneho bwana Monikef Alfarun wari umushinjacyaha mukuru wongereje ahitamo guhagarika ibyo ati nimusigeho mureke gushyogoza umuntu ugiye kwicwa nimusigeho rwose impaka no gushyogozanya aho nazo zararangiye igihe cya Saddam Hussein cyari kirangiye nacyo ubwe yahise atera isengesho ryo kwemera kwa kiisilamu shahada arisubiramo kabiri ku nshuro ya kabiri atararisoza neza imbaho yarahagaritsweho zaratandukanijwe n'uko bigenda anagana ubwo mu mugozi umuhezo mwuka ako kanya hitapfa Uwani Saddam Hussein wayoboraga Iraq yashojwe hiyo ntambara ibyo byarangiye uko nguko hakurya ku wundi mugabane washoje intambara noneho ni George W. Bush wari president wa 43 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Saddam Hussein's ability to weaponize George W. Bush mu 2003 niwe warubaye president wa kabiri wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika warushoje intambara kuri Iraq ya Saddam Hussein icyo nacyo ni ikimenyetso cyihangana rikomeye yararambyemo nawe n'abanyamerika George Walker Bush we yarakoreye mbunga atagambiriye no kusa icyo kivi cyo kwirenza Saddam n'ubutegetsi bwe nise George Herbert Walker Bush wari umaze imyaka 10 yuzuye neza avuye ku butegetsi mu 1993 ku itariki ya 11 nzeri mu 2001 ubwo hakorwaga ibitero by'iterabwoba kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika President Bush wari ku butegetsi yagejeje noneho ku ijanisha ry'ubwamabare no gushyigikirwa n'abanyamerika ritaragerwaho na rimwe na president wari we wese w'iki gihugu hejuru ya 91% ku ijana n'ijanisha rihambaye kuri iyo ngingo nyamara intambara muri Iraq yaratangijwe iratinda maze kugwamo abasirikare babo bagera mu 2500 intwaro kirimbuzi nazo bavuze ko bagiye gusenya zitabonetse abaturage batangira gutera hejuru no kumunenga bikomeye yavuye ku butegetsi mu 2009 George W. Bush ariwe president mu mateka nanone yose y'ubutegetsi bw'iki gihugu usoje manda ze afite ijanisha rito cyane ry'abaturage bamushyigikiye Bush ubu ngo bagejeje imyaka 76 y'amavuko yagiye kure cyane ya politiki n'ubutegetsi yibera mu bikingi by'iye nkaze n'amafarashi muri Texas nyuma yo kuva ku butegetsi yagiye agaragara hake cyane akwepanira n'abanyamakuru kure hashoboka inshuro nke ariko kandi yagaragaye ntabwo yabuze nanone gushyigikira byimbaze y'umugambi we n'icyemezo cyo gutera Iraq nawe kimwe na Saddam Hussein ntabwo yigeze ava kwizima yumvikanye avuga ko ibintu biramutse bisubijwe inyuma neza neza uko byari biri mu 2023 n'ubwo ubu ngo bari mu 2023 nyuma y'imyaka 20 yose ubwo ngo ariwe waba ari president wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Saddam Hussein ari president wa Iraq n'ubwo ndi rero ngo nuko nguko n'uyu munsi yahita abikora ntacyahindutse na kimwe kuri we Saddam Hussein yari ukwicwa no gusenya Burundi bimenyetso by'ubutegetsi n'amahame bye byose mu burasirazuba bwo hagati Bush uretse ubu ngubu kwita ku muryango we akora n'imyitozo ngororamubiri kenshi agahugira no kugukina n'amarangi cyane asiga henshi ahandi agasiba bugacya agaterura indobo zuzuye irangi n'ubundi akajya kuhasiga ayo marangi n'ubundi akayerirwamo ashushanya ibyo yabifasha hasi agasoma ibitabo byinshi ariko kandi akanandika cyane mu 2021 yasohoye igitabo gishamaje cyane atari uko ari wenyine nk'uwabaye president wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika wacyanditse ahubwo kuko cyanandika mu bumwe hariko koko kandi kikanavuga ku ngingo bitakekwaga na gato ko yari kugarukaho cyitwa Out of Many One Portraits of America's Immigrants gikubiyemo ubuhamya bw'abimukira 43 bagiye gutura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'amashusho yabo mu mafoto yahinduwe ibishushanyo ni henshi cyakunzwe kinasomwa kurusha ibindi bitabo byose Uwuni Bush washoje iyo ntambara kuri Iraq kanahitana Saddam Hussein ubuzima abayemo we n'ubwo ngubwo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero George W. Bush ntabwo yari wenyine yarakeneye n'itsinda rigari cyane ryo kwemeza bose impamvu Iraq igomba gushozwa iyo ntambara ku isonga muri iryo tsinda hari bwana Dick Cheney wari vice president wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Dick Cheney ari mu bagaragaye cyane bakora byinshi bava hirya bagana hino nk'uwiyamamaza avuga hose ko bitwara kirimbuzi Saddam Hussein yarambaze kugeraho bihambaye kandi bigomba gukoreshwa byoreka isi nta kabuza mu gihe atashozwaho intambara ngo iyo programu yose yo gukomeza kubikora ihagarikwe naho mu bihe Iraq yo yari iri mu ntambara nyinshi z'imitwe itandukanye yari ihanganiye ubugenzuzi mu bice bitandukanye n'ubundi by'iki gihugu Vice President Dick Cheney nawe yagarutsweho cyane nyuma yo kurasa inshuti ye Harry Whittington bari bajyanye guhiga akamukomeretsa mu maso ku ijosi no mu gituza byari impanuka uyu munsi afite imyaka 82 y'amavuko
nawe ntabwo ari byinshi agarukaho cyane mu buzima bw'igihugu politiki n'imitegekere yacyo ariko ajya agaragara nanone rimwe na rimwe muri za mitenge n'ibindi bikorwa bike by'ishyaka rye ry'abarepublikani aheruka no kugarukwaho cyane nanone ubwo yanengaga bikomeye Donald Trump nyuma y'ibitero byo mu kwa mbere mu 2021 ubwo abari bamushyigikiye bigabizaga bikomeye ingoro y'inteko ishinga amategeko bagatera hejuru ibyo bahasanze byose bakamenagura ibindi yumvikanye kandi wagerageza kugira ibyo yicuza avuga ko hari amakosa rwose yakozwe mu gushoza intambara kuri Iraq ariko nanone akavuga ko byari ibintu bikwiye nubwo watembeza ko byagenze neza kandi byanasubirwamo koko ngo biramutse bibaye ngombwa nk'uko George W. Bush abivuga agaragara nk'ugikomeye kuri iyo myaka 82 y'amavuko ariko kandi mu buzima butameze neza igihe cyari cyo cyose yabikwa Dick Cheney kuko asimbuka n'urupfu kenshi mu guhagarara k'umutima we nabyo bigenda bibaho mu bihe bitandukanye undi nawe muri iryo tsinda ryashishikarije isi kumva ko hagomba gukorwa intambara ivana Saddam Hussein ku butegetsi ndetse no guhagarika icyurwa ry'intwaro kirimbuzi muri Iraq ni bwana Donald Rumsfeld warambye cyane muri politiki ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika akabarizwa no mu myanya itandukanye niwe wari minisitiri w'ingabo kuva mu 2001 kugeza mu 2006 uruhare rwe ni runini cyane mu ntambara ngari ebyiri zombi Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziherukamo iyo muri Afghanistan n'iyo muri Iraq Donald Rumsfeld byemezwa n'abandi ko yacurishije amakuru mahimbano y'ubutasi amafoto aterateranije mu buryo buyo byaba yareba za video mpimbano n'ibiganiro bitabayeho inyandiko amapaji ibihumbi byinshi yose y'ubutasi butabayeho mu gutanga ibimenyetso koko by'intwaro z'ubumara n'izakirimbuzi muri Iraq kuri Donald Rumsfeld ntanubwo ari ibyo gusa mu byabereye muri Iraq nanone yashinjwe guhishira cyane yicaye rubozo ingabo z'abanyamerika zishoyemo mu kwegereza nkana bidasanzwe ku mfungwa z'abasirikare b'abanyayiraq n'abandi bagiye batamuri yombi bakurikiranwaho kubarizwa mu mitwe y'iterabwoba mu 2006 Rumsfeld yavuye mu mwanya we yamaganirwa kure cyane na benshi yagizwe umucurabwenge w'ibinyoma byinshi n'ubugambanyi butabarika nyamara ntabwo higeze ava mu ruhame yasohoye inyandiko cyangwa se igitabo kimugarukaho bwendetse agira n'uruharu ubwo muri filime mbara nkuru yamugarutseho yewe agaragara no mu matsinda ahubwo y'abandi banyapolitiki bishyize hamwe bihanangiriza bikomeye Donald Trump ubwo yageragezaga gutesha agaciro ibyavuye mu matora acyambera ko Biden yamutsinze Rumsfeld nawe yarapfuye yishwe na kanseri mu kwa gatandatu k'2021 undi ni Madamu Condoleezza Rice the United States will also Rice n'umwe mu biraburakazi bibigwe bihambaye mu butegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabanje kuba umujyanama mukuru mu by'umutekano w'igihugu ubundi abo umunyamabanga ushinzwe imibanire ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'amahanga mu gihe cy'imyaka 8 yose kuri manda za George W. Bush ni nawe ubwo wari ubaye umwiraburakazi ugeze muri ubwo bushorishori bw'ubuhangange bwose uwo mugore n'umwe wirabura atigeze ageraho mu mateka yose y'ubutegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugeza icyo gihe nawe rero ari mu bamamaje cyane impamvu Iraq ngo yagombaga gushozwaho intambara nta kabuza ni ibiganiro byinshi cyane yagaragayemo kuri CNN agaragaza ko Saddam Hussein ubwe yari ikibazo gikomeye ku mutekano w'isi ko yari afite n'ibitwaro by'uburozi n'ubumara kandi ngo haburaga gato gusanga aba afite n'ibindi kirimbuzi yarimo yitegura korekesha isi ubutegetsi bwa bose we Perezida Bush bukirangira Madame Condoleezza Rice ubu ngubu buri mu myaka 69 y'amavuko yesubiriye mu byo bwarimo muri za kaminuza byihariye muri Stanford aho ngaho ahayobora itsinda ry'ubushakashatsi n'ifasha myumvire ryaho bita Hoover Institution undi ku rutonde muri iri tsinda ryashishikarije isi kwekeza ubutegetsi bwa Saddam Hussein muri Iraq ni Paul Bremer uyu mujyamerika ubundi ni nk'aho ari we wahinduwe Perezida wa Iraq mu 2003 niwe wari umutegetsi mukuru wa gisivile muri Iraq yose byose byakorwa gukwa bigena na politiki zose zikurikizwa mu gihugu ingabo nazo niwe zagombaga guha raporo y'ibikorwa byazo Iraq yari mu maboko ye mu myanzuro ikaze yafashe ku butegetsi bwe kandi taranavuzweho rumwe harimo uwo gusenya igisirikare cya Iraq ubundi yaje no gushinjwa ruswa ihambaye n'inyerezwa ry'akayabo k'amafaranga menshi yamunyuzwagaho agambiriye gusana iki gihugu menshi ngo yayakubise umufuko ariko kandi akayasangira na bamwe mu basirikare bakuru b'abanyamerika babarizwagaho muri Iraq hamwe nawe amwe muri ayo ngayo hagasubizwa no kuri za konti zabo n'imiryango yabo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ahandi mu Burayi ku myaka 81 y'amavuko ubu ngubu Paul Bremer yibera muri Vermont aratuje cyane kuri amaso ya rubanda n'abanyamakuru ari icicikiye cyane rwose ntiwanamenya ko yari igihangange muri ubwo buryo n'umuyobozi mukuru wa Iraq y'abanyamerika nkaho bidahagije mu 2018 inkuru y'uburyo yari yararangije kwibera mwarimu wegesha abana kunyerera ku rubura yatangaje bose bati kumubona muri ubwo buryo ni nko kubona umukire wa mbere mu gihugu runaka wiyoberanije yegeze umucuruzi w'ikarito ya zabombora shikarete n'abasegereti ku muhanda ahantu runaka abandi nabo batoye ibyo biroroshye ahubwo niwe kirura kibasha kwegera intama nyabyo atari umugani
irindi zina naryo rikomeye ryagarutsweho kakahava mu ntambara muri Iraq ni Colin Powell. To disarm as required. General Colin Powell, umunyababanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe imibanire n'amahanga mu bihe by'intambara muri Iraq, umugabo wa mbere wirabura wari ugeze muri uwo mwanya nawe ari mu birabura nawe ngende b'abanyamerika bageze kure cyane muri politiki n'ubutegetsi by'iki gihugu, ndetse kandi General Colin Powell yabaye umugaba mukuru w'ingabo zikomatanirije hamwe mu ntambara yo mu kigobe kuva mu 1990 kugeza mu 1991. Bitandukanye cyane n'abandi benshi bari mu butegetsi bwa Bush. General Powell we yabanje kuba abantu bambara bananira hagaragaza ko nta n'impamvu n'imwe yari iriho rwose yo gushoza intambara kuri Iraq muri ibyo bihe. Nyamara igihe nyirizina cyo kuyishoza kigeze mu kwezi kwa kabiri mu 2023, Colin Powell niwe wagaragaye mwe kinamico nuko nguko byafashwe. Yatunguye bose nanone mwese mu nteko ya LONU, none hari utanga ibimenyetso agaragaza aho Saddam Hussein muri Iraq ngo yarageze mu gucura ibitwaro bihambaye n'imigambi mibisha yari afite. Colin Powell agaragaza ko nta gisebye yagombaga gushozwaho intambara, rero we yagiye kuri ahubwo yerekana n'uburyo rwose ngo hari ibitwaro kirimbuzi Iraq yari ifite, agaragaza n'uburyo ngo byahishwaga amahanga ngo hatagira umenya aho biherereye. Yavuye mu mirimo ye mu 2024 yeguye amaze no kwemerera ubwe neza Congress ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko ibimenyetso byose yatanze aho ngaho koko byari n'ibihimbano, ndetse ahubwo ubutegetsi bwa Bush aho batangiye no kumwigizayo aho yanyuraga hose arebwa ikijisho abivamo arasezera aragenda. We yahisagana mu mwuga wo kuganiriza abantu mu ruhame, aranatumirwa cyane koko muri byinshi henshi anabihugiraho cyane akanabivanamo amafaranga menshi. Bigeze mu 2008 nawe yari agifitiye umujinya abo yakoranye nabo bose, bituma ahindura n'uruhande ava kuba Republican ahubwo ashyigikira Barack Obama w'umudemokrate umwirabura. Nawe nuko nguko bifata ubwo ngubwo nawe waruje guca kandi gahigo akaba president wa mbere wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Undi mu gatsiko kashyigikiye intambara kuri Iraq byemazeyo ni mu Burayi, noneho ni Tony Blair. Iraq 79, the year before Saddam came to power, was refuted. Yakubahwa Tony yari minisitiri w'intebe w'Ubwongereza, ari mu bagize ibibazo bikomeye cyane bijyana n'intambara bashowemo na Bush muri Iraq. We yanatangirijwe ahubwo iperereza rikomeye ryasojwe mu 2016 byemezwa ko yakoze ikosa ribi cyane ryo gufata ijambo kurinda akabishyira mu butwe kandi akabyizera ibyo yabwirwaga byose n'ubutegetsi bw'Abanyamerika muri ibyo bihe. Ubukana bw'intwaro zavugwaga muri Iraq icyo gihe nawe ngo yabishyize ku rwego Abanyamerika babikabirizagaho, kandi nyamara ngo bari bifitiye imiranzi y'ibibazo bituma ubuzezi byari birambye cyane hagati yabo na Saddam Hussein. Yashinjwe gushora abasirikare b'Abongereza mu ntambara byikubagaho ajyana n'umuvuduko w'Abanyamerika, kandi ngo benshi batiteguye neza bafite n'ibikoresho bidahagije kandi akora n'igenamigambi ripfuye ku byagombaga gukurikiraho muri Iraq ya nyuma ya Saddam. Tony Blair ubu ngubu ufite imyaka 69 y'amavuko yasezeye ku buyobozi bwa guverinoma y'Ubwongereza mu 2007 agana mu bikorwa bye bwite bihuzwa cyane n'umuryango yashinze Tony Blair Institute for Global Change. Ntabwo yabuze kugaragara kenshi mu matwi y'abategetsi batandukanye ku mugabane wa Afrika nyuma yo kuva ku butegetsi kwe, ubundi akagaragara impande zabo mu bitari bike nabyo abivanyemo kunengwa n'abatari bake. Abongereza benshi mu bihe bitandukanye basinye za petitions zirimo zo gusaba umwamikazi nyakwigendera Elizabeth wa kabiri ngo amwegeze ku mwanya wa minisitiri w'intebe, nanone basinye zindi batambabira ko yambikwa imidari y'icyubahiro nk'uwahoze ari umuyobozi mukuru wa guverinoma y'Ubwongereza yasize umurage utavugwaho rumwe na benshi mu Bwongereza. Tony Blair kubera iyo mpamvu yo kwifatanya n'Abanyamerika mu ntambara muri Iraq bikarangira impamvu yashojwe yihindutse igihuha n'ikinyoma. Undi wagarutsweho cyane muri ibyo bihe ni Hans Blix. Uyu yahoze ari umugenzuzi mukuru wa LONU ko by'intwaro kirimbuzi, n'umunyaswede wayoboye komisiyo yagenzuraga programu nk'izo zicurwa ry'intwaro kirimbuzi zavugwaga muri Iraq. Nyamara nta kimenyetso cyabyo na kimwe yigeze agaragaza, ntacyo yabonye kugeza ubwo intambara yatangizwaga muri Iraq. Uyu ubutegetsi bwa Perezida Bush muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwari bwarabuze uko bwamugenza. Yari ikibazo kigoye cyane rwose ku ntambara bashakaga byanze bikunze. Bwana Blix uyu munyaswede n'ubu nkuba arakibera mu buryo wa Stockholm iwabo, aracyagira uruhare n'ubundi rukomeye mu buvugizi ku mutekano mpuzamahanga no kwamagana intambara nk'ikorwa ubu ngubu muri Ukraine. Afite imyaka 95 y'amavuko, aritegura gusohora n'igitabo kibigarukaho byose A Farewell to Wars. Undi wagarutsweho cyane mu ntambara muri Iraq ni Bwana Ali Hassan al-Majid alias Le Chimique. Uyu yahoze mu buyobozi bukuru bw'ingabo za Iraq, yagiye kubona abona ni w'Abanyamerika bita Le Chimique. Bavugaga ko ari wayoboye ibitero byakoreshejwe mu intwaro z'ubumara n'ibijya butabire by'amarozi ku barwanyi b'abakurde yabikozwe n'ingabo za Iraq. Ni igitero cyahitanye ababarirwa mu bihumbi muri abo barwanyi bapfa bushishi. Al-Majid Abanyamerika bemeje ko ari nawe wayoboraga rero gahunda nyinshi zo gucura ibi bitwaro muri Iraq. Bamuhegiye kutamubura kugeza bamutaye muri yombi mu kwezi kwa munani kw'2023, abamuciriye urubanza ubwabo bamuhamye ibyaha bya jenoside ndetse n'ibyibasiye indyo ku muntu, nawe bamumanika mu mugozi haricwa. Undi ni Mohamed Saeed Al-Sahaf alias Le Comique. Al-Sahaf yahoze ari minisitiri w'itangazamakuru muri Iraq ya Saddam.
uyu bambwise ali le comique cyangwa se ali w'ikinamico nazabyenda gusetsa kubera amakuru yatangazaga buri munsi mu bihe by'intambara muri Iraq muri propaganda zitarangiraga kandi koko zitagiragaho zahurizwa n'ukuri agaragaza nk'ubwo kw'ingabo za Iraq zari zihagazeho kandi zenda gutsinda Burundi abanyamerika muri iyo ntambara n'umwanya nyine yararimo n'undi wese muri uwo mwanya mu ntambara nta kundi ari kubivuga ntushobora kugenda ngo uvuge ngo ba bantu bari kutuvunira umuheto twatsinzwe kabaye oya karakazike we ntano wamuhize mu buryo bwihariye nta nibyo yashinjwe byihariye aba mutaye muri yombi cyangwa ngo mwice hariho ariko aho abarizwa ntabwo hazwi na warihisha cyane bikekwa ko ubu ngubu yaba yarahungiye muri Emirati zunze ubumwe z'Abarabu hanyuma hakurikiraho Muqtada al-Sadr nawe ni rindi zina rikomeye cyane ryagarutsweho mu ntambara muri Iraq kugeza n'ubu ngubu waracyubashywe cyane nta navugirwamo na gato muri iki gihugu abanyamerika bakimara kugenzura Iraq Muqtada al-Sadr yahagurukije igisirikare cy'yise Mehdi aba bagabye ibitero byinshi ku ngabo z'amahanga n'ibindi bitero byinshi cyane kubakoranaga nabo barabazengereza uyu munsi ntawamutoreye kuba umuyobozi w'ikirenga wa Iraq nk'uko iruhande muri Iran haba abayatora abagena byose muri politiki n'ubutegetsi ariko nawe ubu ngubu ni nk'ayatora wuzuye muri Iraq ntacyakorwa muri iki gihugu na kimwe atemeranijwe nacyo igice kinini kandi cy'abagize inteko ishinga amategeko y'iki gihugu cya Iraq na n'ubu nabo ku ruhande rwe niwe munya Iraq nk'ubuhangange bukomeye muri Iraq yanyuma ya Saddam Hussein n'ubwo ku rundi ruhande ari n'umwigisha mukuru n'umuyobozi mukuru mw'idini ya Islam aho muri Iraq ni kimwe hafi n'abayatora b'abanya Iran nubwo ntawe bimugize kumugaragaro yarabyigize hari kandi Nuri al-Maliki uyu yabaye ministeri w'intebe wa mbere wa Iraq yanyuma ya Saddam Hussein kuva mu 2006 abandi banyapolitiki b'abasuni n'abakurde bateye hejuru basaba ko yegura kuva mu 2007 ariko arabananira burundu yego yahubwo mu 2014 bitinze cyane nabwo byaturutse kuko narirwa guhangana n'abarwanyi ba leta ya Kiyisilamu babicaga bigacika muri ibyo bihe nta kigarukwaho cyane ariko nyamara n'uwo baracyariho ku myaka 73 y'amavuko aracyagira n'uruhare rufatika mu bitari bike bibera muri iki gihugu cya Iraq undi wagarutsweho cyane mu ntambara muri Iraq ni Ayatollah Ali al-Sistani icyo gihe noneho niwe wari umuyobozi w'ikirenga w'abashiyete bo muri Iraq ntabwo ari umuyobozi w'ikirenga w'igihugu cyose cya Iraq Ayatollah al-Sistani nawe yagize uruhare rukomeye cyane muri politiki ya Iraq nyuma ya Saddam Hussein we kenshi ibikorwa bye byagiye bitandukana cyane n'ibya Muqtada al-Sadr ibintu byose bijyana gake gake kandi mu biganiro bitanyuze mu migumo ko n'imirwano ariho nubo bafite imyaka 93 y'amavuko Ayatollah Ali al-Sistani ubafatwa nk'umwe mu bayobozi bakuru mu bya politiki n'igene muri Iraq n'ikiraro gihuza bose bamufata ahubwo nk'umuvunye n'umuhuza wa bose abandi bategetse hirya no hino mu isi iyo berekeje muri Iraq ari mu bambere baganiriza bakagira n'ingamba bumvikanaho mu bya politiki y'iki gihugu dusoza uwanyuma mu mazina yagarutsweho cyane mu ntambara muri Iraq kubera uruhare rukomeye bayigizemo ni Muqtada al-Zaidi uyu ntabyo yakoze byihariye yari umunyamakuru muri Iraq utari n'icyamamare mu buryo bwihariye ubwo ari bwo bwose ariko rimwe mu kwezi kwa 12 mu mwaka w'2008 agira ryavana ibirato mu birenge mu kiganiro n'abanyamakuru abitera George W. Bush perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika amuvuma bidasanzwe amuvundereza n'ibitutsi byinshi bose barumiwe abashinzwe umutekano barahurura imbunda zikorwaho cyakora Bush nabaho ngaho yari arikanuye neza nta na kimwe muri ibyo birato cyamuhamye aho ngaho Muqtada al-Zaidi mu gutera ibirato ko nguko yateye hejuru ati nuko nguko tugusomye tugusezera mu izina ry'abaturage ba Iraq wamgawe ibyo byabaye ikimenyetso cy'umujinyi udasanzwe abatari bake bagumanye ku buryo abanyamerika babasenyeye igihugu ibintu bikaba byaradogereye kugeza ubu ngubu nk'uko babivuga ni kimwe mu bikorwa byo kwiheba ariko binashushanya byinshi nk'intambara y'abanyapalestine intifada abatera amabuye ibifaru n'indege z'intambara z'abanyayisiraheli ni ibikorwa biba bisa n'iby'abantu bihebye bambuwe byose kugeza nta na kimwe basigaranye cyatuma bagira uwo batinya igikorwa cya Muqtada al-Zaidi gutinyuka kureba mu maso perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika akamuvundereza amacandwe n'inkweto ati wamgawe nta kindi yari afite yamukoraho kuko yaba ari ubishoboye yari kumumira bungura ahubwo iyo myumvire yasigaye mu batari bake mu banya Iraq nyuma y'intambara y'abanyamerika mu gihugu cyabo Muqtada al-Zaidi birumvikana nawe ntiyivange aho ngaho gutyo gusa ngo birangire baramuboshya ajugunwa mu buroko amezi atandatu avuga ko yakubitiwe miza kabwana ariko we yahunze Iraq ajya kwibera muri Liban benshi bamugize intwari mu gihugu aho muri Iraq nabashaka kubicamo ngo yiyamamarize kuba umudepite mu 2018 yaragarutse muri Iraq ariko ntiyatorwa vuba ngaha yabajijwe icyabimuteye n'icyo yumva bishushanya kuba yarateye inkweto Bush atyo amuciragura no mu maso amutuka cyane atari ko ibyo byose narabivuze nabivugiye kandi aho ngaho nyine nta kindi kintu na kimwe ngiyewe kirenze kuri ibyo ngibyo nakoze natekerezaga ariko kandi n'icyo bisobanura nacyo kirazwi nta kindi nuko rimwe umuntu usanzwe umuturage runaka uri wese atanatekereza ashobora guhaguruka nta kinye mbonda ibyuma by'abanyamakuru n'agasuzuguro k'umutegetsi wari we wese wigiriza nkana kubandi akamubwiza ukuri none
aho ngaho cyangwa se akaba yakora n'ikindi wari we wese atatekereza ko cyakorwa nawe